Tabira. Okay, Akira. Ariko
none se babyeye mbigenze ne urasabwa kubinemerera gusararana ndakubwira icyo ukora ugenda byemeje icyo ni cyo ufite mu ntoki bino umutwazo w'agacuma njye nkoresha dusangira njye nawe gafata utugacuma no kuko wagakundaga aya ni igitambo mbanza wagikundaga nurangiza utugacuma ume ku mazi ngo nawe wewe mondo yako gacuma irange ngo kuko ari wazajya ujya guhindurira hanyuma taha dore urenda kwiye Angel! Angel! Yes? Jesus, I break all the darkness. Serious.
Your glory, Jesus. We worship your name because we know that you are worthy to be worshipped. Turahimbaza ryawe mwami kubera ko tuzi ko ari wowe ukwiriye guhimbazwa. Turashimira izina ryawe mwami kubera ko ari wowe tuzi ko ari wowe gitare kizima. Ubuzima bwacu mwami ubugingo bwacu buhishwe muri wowe. Ni wowe imbaraga zacu mwami. Ni wowe gakiza kacu papa. Ni wowe ubushobozi bwacu data, ni wowe gakiza kacu data wa twese, ni wowe duhaye ubuzima bwacu. Urakoze Yesu, urakoze mwami,
ko tumutota amagambo ko turabizi kubikora buri kimwe cyose tugusabye data. Everyone. Umaze umwanya hano? Umaze akanya gato nuko nasanze musenga. Ndavuga ariko mbindi ndiriye gato nangangize. Me Ange nkubaze gato. Uriya mukobwa uheruka kwitaba Imana mwapfanaga iki? Wa mukobwa yari inshuti yanjye cyane magara. Twe tumaze igihe kinini tubana. Sorry. Birababaza gupfusha inshuti yawe ya hafi ariko no kwihangana ukabyakira. Gusa usanze nendaga gusohoka gato ariko twavugana umwanya mutoya. Niba urasa usanzwe. Ya turashima Imana yaturinze. Wowe se bite? Nanjye ndaho gake gake nyine gusa ko nta numvishe ncitse intege mbonye uriya mukobwa apfuye n'ubwigunge bw'ikirere. Ariko ntacyo urabimbaye. Ariko usanzwe ukora iki? Usanzwe nari mfite akazi ariko akazi kaje guhagarara. Ariko hari utuntu muri ino minsi nacuruzaga two kugira ngo nitunge nyine muri ino minsi. Mbo ndaza kuvugana n'itorero kuko biri mu nshingano z'itorero gufasha abantu bayo. Ndaza kuvugana nabo turebe uburyo twagufasha tukazamura ubucuruzi bwawe kuko na cyane cyane yuko ni